Yapamaz. Ben de düşerim. Yakından mısınız? Murakoze cyane, murakoze cyane Reban. Murakoze cyane, niko gikunye fure ventre zori dufashe ku kisozi ari yasi chabarara. Ikipe yitwa police ishije kumenya nyanya zonyine nino rigeza abagore. Nago inaga ramenye umupira. Umupira ni wabare yo bazi kumenya nyanya. Baba bota police. No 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 police. Police amuze ubwenge. Itwa kimenye. Itwa star ku posta kuva muri fane karabu. Ishwe jara. N'umufana wa sport ukaze cyane n'umuhurika wa danger urabibona nuko uvuga ngo police ntabwo igeze dukanga ariko nyine byari bikaze kwageze muri penalty ngiye mu nda hari hari kundya ariko nuko uvuga ngo itsinzira urayibona bagenda bajya kumena inyanya n'intoryi z'abagore ariko bajya bamenya ko turenze ngewe nitwa Kagoma International Hit Miss Rwanda ngewe mfite ibyishimo kandi ibyishimo ngewe ni wa muntu ujya kwa Yesu nyirimuhe gusenga murabubona umva imana yangiriye neza yampaye ikamba ry'abamisi umva apeli yimba yigera bavuga ngo wayase bavuga amavutu wayase baravuga ngo vato wayase wakiri indinyo bimeze bite iki ntabwo ndimo kumva kubera ko njyewe natsinze kandi natsinze kubera ariko agaciro bihangana kubera ko ngubu agaciro ni ak'abanyarwanda agaciro ni ak'abanyarwanda urumva agaciro ni ak'abanyarwanda igishaka kizaba mba nkubwire izo butumwa mba bavandimwe njye narababwiye ngo nta mwana usya aravoma ikindi nababwira narababwiye ngo urumva bataye zahabu igikona narabwiye ntimwataye zahabu urumva nabwo nibwo mutaye zahabu rero kanyitorere igikapu cya zahabu nakitoreye ubu mwumvise ukuri bavuyemo kuri penalite aho twebwe turakomeje urumva kubera umuzamu wacu kandi batare aramwirukanye bavandimwe ndamukunda cyane kubona biruka na garide wa mbere wa kipe nasiyonari wowe nyuma yo kwirukana umutoza no kwirukana umugaride wa mbere nasiyonari wabyakiriye ute nk'umukinnyi nk'umufana wa resiporo ngo tubwire nyuma yo kwirukana uriya mukinnyi wabijya ziriya mpano witoraguriye wabyakiriye ute yewe mwarabirukanye nyine njye nitoragurira impano urumva ndazirangije zikora akazi mwana zirafutuye bavandimwe none se nyuma yo kubibona ziriya zahabu buryo umuntu yakireza bagaragaza ibyishimo ngaho bitwereka turebe rero siporo yacu burya ni ubukombe ikipe y'abanyarwanda burya ni ubukombe papa sagara amufromo igisozi yari yasi chabarara ikipe yitwa polisi izi kumena inyanya n'intoryi nta mupira iramenya izajya imenya akazi ikora abapira bo bamenyereye kuduha abakinnyi beza nk'abaduhaye kimenyi bamenya igikoma baduha kimenyi bazahora birukana nk'abakinnyi nka ba kimenyi bariyo baduha kuko niyo mpamvu tuzajya dufite amakipe yose nka papa sagara ku gisozi amufromo wa gikona iki gikombe cy'agaciro cyari gihombye murabibona iyo rero siporo ivamo kiba gihombye nkabonye ko hari penalite ebyiri babibye
gutsindwa ni ibintu bisanzwe ngo biriya naho bitaba nibura ibibayo oya igikona igikona eh nitwa tumushimo Robert original igikona morari ntago yabura ni bisanzwe gutsindwa ni bisanzwe na Barcelona iratsindwa ako twege tubabajwe n'ukuntu sport yibye police Nicyo kigaragara yuko police bayibye rwose bayikashije penalty ebyiri zose Nibintu bigaragara ko police ndamukunda cyane ankoreye umuti urumva tuzahura eh sana ni sa